Twikomereza n'igice cya gatanu rero ngira ngo nahangaha twagarukiye mu gice cya kane ubwo aba bakobwa babiri bari baje guhura ndetse hano inshuti ya Guniyani yari yamuhamagaje ivuga ati wagakobwa gute wakoze ibintu nk'ibyo utambwiye, ati gute wakoze mariage utambwiye, ati ugomba kuba waza tugahura ndetse ukansobanura buri kimwe cyose. Barakwereka tugaruka hano abakobwa sasa inzoga zari zimaze kubageramo, urahangaha inshuti ya Guniyani ivuga ati gute kweri koko yani Jinisi, ati gute yatekereza kuba yaguca inyuma, ati nyuma y'iyi myaka yose kweri mwari mubanye akaguca inyuma kuri finali. Umukobwa avuga ati yewe, ati byihorere, ati ndetse uriya nawe bisa nkaho ibyo byamurangiriyeho, ati nawe ubwe nta buzima agifite, ati ikindi kandi none akomeze kumugarura, ati nge rwose ndahangaha murebera arimo gupfa cyangwa se arimo guhomba buri kimwe cyose yari afite. Undi avuga ati ahubwo aho ngaho urimo kuvuga ingingo nziza kabisa, ati ibyo ngibyo uri kuvuga nibyo gusa. Barakwereka ku ruhande hano hari undi ubacunga ko twabibonye yuko cyangwa se abantu mwarebye igice cya kane mwaribonye yuko ari mushiki wande wa Yani. Nibwo hano rwose uyu mukobwa cyangwa se inshuti ya Guniyani yamubwiye ati reka njye ku bwiherero. Guniyani nawe avuga ati oya ntago nakureka ngo ugende wenyine hatagira ikikubaho, ati rwose reka nze nguherekeze. Abakobwa hariya banyoye ndetse umwe ni ukugenda afasha undi. Barakwereka muri ako kanya mushiki wa Yani Jinisi hano yahise afata telefone ahamagara ati wanga shawo numbaze ngo uwo ninde ari guhamagara, avuga ati rwose haraciye iminsi myinshi ngewe nawe tudahura, ati nari nkukumbuye rwose cyangwa se nari nkeneye yuko uza nge nawe tugahura. Mukurikire akantu ku kandi umukobwa hano yahise amubwira ati sawa, ati ndetse uzane n'abasore bawe ndibuze kuba nkutegereje hano. Barakurika muri ako kanya akimara guhamagara uwo ahamagara yahise avuga ati Shangsheng International, akaba ari company y'abashinwa cyangwa se China Division company iri mu cyiciro cy'abashinwa, ati ndetse iri mu majyaruguru, ati mu bigaragara nuko rwose buri kimwe cyose kiri buze kuba kimeze neza igihe rwose ari buze kuba ageze hano muri Jinbei muri uyu mujyi wacu. Ati rero wagakobwe ngo ni Guniyani, ati rwose ibyawe bikurangiriyeho, ati ndetse iri joro ndibuze gutuma uburyo urasohoka ahangaha umeze nta musore n'umwe uri buze kuba yakwifuza. Ngira ngo nahangaha rwose abantu mwarebye igice cya kane nahangaha twasoreje. Rero uri ahangaha kuri Vazi Media utarakanda subscribe nicyo gihe ngo uyikande. Ikindi kandi mwibutse yuko ahantu bibera filime nk'izi ngizi ziba zica umunsi kundi kandi nyinshi cyane ni kuri YouTube channel bita Inkuru Yacu. Geraho rero ukande subscribe ubundi uryoherwa. Barakoreka wa mukobwa yahise aza hano yisindishije arangije agonga Guniyani avuga ati ariko se icyo ngicyo ni cyande kirimo kungonga, ati niko mwadukobwa mwe nta maso mugirara uyu uri ahangaha arabarusha ubunini. Barakoreka muri ako kanya Guniyani yahise avayo avuga ati kumbe ni wowe ungonze wagakobwe ni Guniyani, ati none ubwo ngubwo ntabwo ubikoze ubishaka. Barakoreka inshuti ya Guniyani hano yakomeje ivuga ati we, ati urabizi yuko ari wowe uje ukatwigongeshaho, gute watinyuka kuvuga yuko ari twe tubikoze tubishaka. Guniyani nawe zamugezemo inzoga avuga ati ahubwo ni wowe udafite amaso, gute se utinyuka kuza utogonga, ati rata twikomereze twigendere. Abakobwa bari ahangaha basinze, uyu uri ahangaha ndetse twumvise hari uwo ahamagara anamubwira ngo azane abagabo. Avuga ati wagakobwe kuri uyu munsi ngiye kuguha isomo. Kumbe akivuga ngo agiye kumuha isomo ya nshuti ya Guniyani yahise imwegera imukubita urushyi ndetse nayo yasinze. Yavuga ati Guniyani ni umwana mwiza ndetse ni umunyabuntu, gute wavuga yuko rwose utari buze kumworohereza cyangwa se ngo ugiye kumwigisha isomo, hari ikintu yigeze agukora? Avuga ati ariko ni mwadukobwa mwe murakeka muri ibiki, ati murakeka mwahangana nanjye. Barakoreka muri ako kanya wanga shawo yahise ahamagara araho ngaho nawe yarahageze avuga ati kanze noneho wanga shawo aze mwereke abantu bare barimo kumuhotera cyangwa se abantu bare barimo kumbangamira. Barakwereka igisore bahamagaye hano cyazanye n'abandi basore wagira ngo ni amabandi, ndetse umukobwa atangira kumwivugishaho neza avuga ati wanga shawo, ati utu dukobwa tubiri ureba ahangaha, ati rwose twagerageje kuba twambabaza, ati cyane cyane akangaka yerekana Guniyani kandi wibuke nta nubwo ari we umukubise urushya ahubwo nuko bafitanye bifu zabo ku giti cyabo.
barakwereka muri ako kanya umusore uri aha yaravuze ati sheri, ati se gute abakobwa nk'aba ngaba cyangwa se gute abantu nk'aba ngaba bakuzana mu bibazo, ati rero humura rwose ubwo ndaha ngaha, ati rwose ndibuze kugufasha. Guniyani turumva ukuntu uriya musore nawe yiyemera ko ari buze kumufasha. Barakwereka muri ako kanya yahise avuga ati mwadukobwa mwe mujye hasi ku mavi yanyu cyangwa se mupfukame, ati musabe imbabazi uyu mukobwa uri imbere yanyu. Guniyani uri aha ngaha nawe yiyumva kubi, ngira ngo murabizi abantu mwatangiye iyi filime guhera ku gice cya mbere. Ati naho ubundi bitari ibyo ngibyo nta muntu n'umwe uri buze gusohoka muri iyi night club cyangwa se nta muntu n'umwe uri buze gusohoka muri iyi bar. Guniyani arangira avuga ati se urabona uwo nguwo akwiriye yuko twe tumupfukamira? Umukobwa uri arangira avuga ati Guniyani, ati Guniyani ibiki, ati rwose wagakobwa ntugire ngo uri igikomangoma cya Shyanga International, ati ibyo ngibyo akaba ari byo byatuma wumva wiyemera hano, ati ndetse twamaze kuvumbura yuko n'ibyo byose ari byo wapanze, ati ahubwo uri agakobwa k'agakene kari aho ngaho gakora amasuku muri imwe muri kampani ziri aha mu mujyi. Umukobwa avuga ati ndagakobwa kari aho k'agakene, ati gakora amasuku muri kampani, ati se none ubundi mwebwe wowe uri igiki urimo kumbwira ibyo ngibyo? Ati se kutavuga agakobwa keza kari aho ngaho k'amafuti. Umukobwa aranje avuga ati gute unyita amafuti? Agiye kumukubita urushyi. Guniyani nubwo yari yirutse wagira ngo yarabizi ko ari umuntu uza kumutabara. Kumbe muri ako kanya umusore nawe ubanza aba yamukurikiranye ahantu hose, avuga ati koko gute waje ahantu nk'ahanga cyangwa se gute uba waje mu bibazo ntumbwire, ati wigeze ubabara? Umukobwa ati oya. Umukobwa akayoga kamugezemo. Uri aha ngaha avuga ati ni njyewe ubabaye, none uri kubaza ku gakobwa niba kigeze kababara? Barakwereka muri ako kanya uyu yahise yegera uyu mugenzi we avuga ati wanga shawo, cyangwa se umusheri we avuga ati wanga shawo, ati ndimo kubabara, ese nta kintu wabikoraho? Barakwereka uyu musore ngo ni wanga shawo yahise yegera hano abwira Mr. Huwo ati wowe urinde utinyuka gukora ku mugore wanjye. Umusore urahababwira ati ahubwo hungisha uwo mugore wawe muva aha mugende. Hano Guniyani avuga ati yewe utaza kuba warwana nawe. Barakwereka muri ako kanya inshuti ya Guniyani yatangiye ivuga ati uriya mukobwa niwe waje atwiyenzaho, ati ndetse yaje agonga Guniyani, ikindi kandi bari barimo kudusaba ngo tubapfukamire, ngo dupfukame tumusabe imbabazi. Umusore aranje abaza Guniyani ati niko bimezera? Ati cyane rwose niko bimeze. Umukobwa hano yasinze aravuga ijwi ritava mu kanwa. Barakwereka muri ako kanya umusore yahise abegera avuga ati yewe, ati rero kuva mwabwiye umugore wanjye ngo apfukame abasabe imbabazi, ati muri aka kanya ibyo mwamusabye ni mwe mugiye kubikora. Urahanga atangira kwivuga avuga ati urabizi yuko ngiye muri uyu mujyi nta muntu n'umwe ujya umenyera. Kumbe akivuga ngo nta muntu n'umwe ujya umumenyera, umusore yahise amwegera hano amushyiramo umugeri. Ya nshuti ya Guniyani igafana ivuga ati mbega, ati mbega ukuntu sheri wawe ahindwanye, ati rwose ni ubwa mbere mbonye umugabo wawe, ati ariko nagatagaza pe. Guniyani nawe atangira kubyishimira ndetse ari nako agenda yishimira uyu musore uri aha ngaha. Barakwereka uyu nguyu yatangiye kwivuga avuga ati ngewe urabizi yuko ni vice president wo muri Sheng company, ya company y'abashinwa bavugaga, ati rwose urabizi yuko ngiye ndi vice president muri iyo company. Umusore aranje avuga ati se ibyo ngibyo bivuze iki? Ati va aha ngaha mwese mubure, ati nta muntu n'umwe wakabaye uri aha ngaha, ati uwo waba uri we wese, ati nushake ube uyoboye iyo company, ntabwo bivuze yuko ukora ku mugore wanjye. Inshuti ya Guniyani rwose hano irimo irareba Guniyani ivuga ati kabisa umugabo washatse cyangwa se umugabo mubana nagatangaza. Umusore yashakaga gukomeza kurwana aha ngaha, Guniyani arangije aramubuza avuga ati yewe, ati warekeye kurwana aha ngaha, urakeka tutari mu bibazo? Ati Sheng International cyangwa se iyo kampani y'abashinwa, ati rwose ni kampani usibye no kuba yaba ari nini muri iki gihugu cyacu, ati ndetse no mu mahanga cyangwa se ku isi hose iri mu makampani akomeye. Ati none niba uriya ari vice perezida wayo, ati urumva tutari mu bibazo? Muri ako kanya uwo ngo yarari aho hasi ndetse agiye kwirukanka, abumva barimo kuyiganiraho avuga ati none mugize ubwoba ati se murakeka ndibuze kubareka mukagenda? Uvuga ngo nago ari bo bareke ngo bagende, ni umukobwa umutabaye naho ubundi baba bamumereye nabi. Ati rwose ibingi bimwishyizemo, ati biri buze kubagora kuba mwabyikuramo, ati ndetse ndaza gutuma mubyishyurira cyangwa se ndaza gutuma muryozwa ibyo munkoreye. Kumbe barakwereka umukobwa umusore yazanye hano ngo amurwanirire, birangiye uwo azanye nawe bamukubise.
Kwereka muri aka kanya uyu bahise bamuhamagara, arangije aravuga ati ni ibiki se kandi? Numbaze ngo umuhamagaye amubwiye ibiki. Barakwereka uyu mukobwa yahise azamwegera avuga ati sheri, ati rata ntuze kubareka, atuze kubamerera nabi. Kumbe barakwereka uyu yahise ahindukira sheri we avuga ati wagakobwa we, gute wanzanye muri uyu mwanda wose? Ati waba uzi ibibazo waneje? Numbaze ngo uyu nguyu abamuhamagaye twumvishe yuko akora muri kampani ya Zhangsheng cyangwa se kampani y'abashinwa ikomeye. Numbaze ngo abamuhamagaye ni biki bamubwiye? Ati ariko ubanza ngewe nawe hari ibintu tutari kumvikanaho neza. Undi avuga ati wagakobwa iyo ataza kuba wowe, ati gusa ntabwo ibi byose biba bibaye, nta nubwo mba ngaragaye gutya. Ati ibi ngibi ni wendi buze kubiryozwa. Numbaze ngo ni ibiki bamubwiye bitumye yirukankana uriya mukobwa? Aba nabo basigaye hano bume bavuga ati se kandi bigenze bite, ni iki kibaye? Ariko umusore uri aha ngaho ngo ni Mr. Huo turabona yuko bitamutunguye. Barakwereka muri ako kanya akomeje abwira umukobwa ati rwose wari wankanze ikindi gihe ntukaze ahantu nk'aha ngaha wenyine. Ati ikindi kandi nizere yuko nta kibazo na kimwe wigeze ugira. Barakwereka muri ako kanya Buniyani yahise akurayo inshuti ye, agakobwa karanga rwose ko kikundiye kakunze uyu musore uraha. Ati rero iyi ngiyi ni inshuti yanjye, ati bamwita Nuwan. Amazina y'aba bantu rero nimukabyiteho cyane rwose, umwe yitwa Buniyani undi ni Nuwan. Barakwereka muri ako kanya yahise amubaza ati none se uyu niwe numvise bitaho woce? Ati cyane rwose niwe. Ati ndetse ni n'umugabo wanjye. Ati mbega ukunda ari byiza. Ati rero ati bigaragara yuko we nawe mugiye kugira ibihe byiza. Ati ikindi kandi ufite umugabo mwiza, ntuzigere utuma agucika. Agakobwa hano karabimwongorera ariko umusore nawe ari kubyumva ibyo barimo kujujura. Ati ikindi kandi ntuze gutuma rwose uyu musore agucika. Ati wambona pe, yari yahiriye kare amutonganya ati gute washatse cyangwa se gute wakoze ubukwe utambwiye? Ati rero ngewe ngiye kuba mbasiganye ubwo muri kumwe. Ati rwose kugira ngo namwe mugirane igihe cyanyu cyo kuganira. Ati mbega ukuntu biraba ari byiza. Ati ngewe reka nceho nigendere. Ni ubundi muba mugomba kugira ubwenge. Niba uri kumwe n'inshuti yawe ukabona ihuye na sheri wayo, wowe uba uri kuhaguma nkande, wajya ufata inzira ukagenda. Undi mukobwa ngo Nuwan hariya yagize ubwenge ahita yigendera. Barakwereka muri ako kanya umusore yahise akurura umukobwa amubwira ati ikindi gihe nujya ujya rwose kugenda kuzerera cyangwa se nujya ujya kuzenguruka mu bubari nk'ubu ngubu harimo n'abantu babi, ati ntukansige nanjye ujye unjyana aho ugiye. Umukobwa avuga ati ariko se wumvaga koko n'ahangaha ndi buze kukuzana? Ati ntago nari gutuma uhaza kubera yuko hari igihe gusohoka byaza kugorana. Numbaze ngo ni ibiki uyu mukobwa arimo kuvuga? Barakwereka yuko uyu mukobwa yanyoye ariko nanone asanzwe yanga yuko uyu musore amusoma cyangwa se amwegera. Umukobwa arangira avuga ati yewe, ati ndikumva hari utuntu turimo kumbabaza hasi ku maguru yanjye. Ati ndagira ngo undebere. Umusore arangije areba hasi ku maguru avuga ati none se ni iki wabaye? Kumbe umukobwa ni umutwe yaramutetse kugira ngo umusore ajye hasi cyangwa se yuname ahite amujya mu mugongo. Ngira ngo ubwongo bwe yashakaga yuko amuheka. Avuga ati natwe nakubeshyaga. Ati ni ibi ngibi nashakaga. Avuga ati ariko se ubundi urabizi yuko uri umugore wo mu muryango cyangwa se wo mu nyubako yo kwa Huo? Ati gusa ntabwo ugomba gukomeza uzenguruka ahantu hose uteza ibibazo nk'ibi ngibi. Ati ikindi kandi ugomba kumenya yuko ndi umugabo wawe. Ati buri kimwe cyose ugerageje gukora ukaba wambwira cyangwa se ukakinzanamo. Umukobwa avuga ati yewe, ati Huo cenewe, ati buri kimwe cyose nabyumvise. Ati ndetse ntabwo ayo makosa azongera kuba yaba. Ati ikindi kandi ati ntabwo nshaka kuguteza ibibazo hagati yawe na kampani ya Zhangsheng. Ntabwo nshaka yuko kampani yawe igira ibibazo. Ati rero tugende tuve ahangaha. Urakurika muri ako kanya umukobwa yakomeje amubwira ati rwose nakibajije ukuntu biba bimeze kugira umugabo cyangwa se kugira umugabo w'umuyobozi nkawe. Ati none ubu ahangaha ndimo kubye experience nka cyangwa se ndimo kugenda mbisobanukirwa, buri kimwe cyose ndimo kukimenya pe. Ati uwakabaye umugabo cyangwa se uwakabaye CEO wa company runaka ngewe naramufashe muhindura ibouncer, no kwirwa andinda cyangwa se aza kundeba ahantu hose nateje ibibazo. Ni nko kumucyurira hano. Barakwereka ibyacu ntibyatinze. Umusore hano yaramucyuye mu rugo sasa amuteruye. Umukobwa si we wishakiye ibogari ariko nanone ntiwibagirwe yuko uyu mukobwa yanyoye inzoga. Ubundi iyo ari muzima ngira ngo murabizi ukuntu aba yihagazeho avuga ati ngiye nawe nta n'ikintu twapanga. Gusa agakobwa hano nibura urabona yuko kamwishimiye.
uranga avuga ati yewe ati rwose ndashaka kuguma nisinziriye gutya ati nibyo byambera byiza. Umusore avuga ati urabona ra ati nta nubwo wamenya yuko twageze mu rugo ati rwose ntabwo uri buze gukomeza ngo unsinzirireho ati jya hasi uryame ku buriri. Umukobwa avuga ati rwose ngewe nshaka kwigumira ahangaha ati ndetse wowe uri ikidubu cyanjye kinini kizajya kindinda. Umusore avuga ati ntutekereze yuko ndi buze gukomeza mufashe gutya ati nanjye naza kuruha ati jya hasi rero uryame ati ikindi gihe ntugasinde bigeze aho ngaho. Umukobwa yasinze, iyo yasinze nibwo ubona yuko we n'uyu musore ari couple cyangwa se umwe ari fiance wundi, ariko ubundi iyo ari muzima aba abyigurutsa rwose amwumvisha buryo ki we n'uyu musore rwose ibintu byabo bisa nkaho byahuriranye atari ibintu bigeze bapanga. Barakwereka umusore yashyize umukobwa aho ngaho arangije akomeza amwitegereza. Umukobwa ubanza aribwo amenye yuko bageze mu rugo, avuga ati none se ahangaha turi ni mu rugo twahageze. Umusore amwitegereza rwose uburyo arimo kubivugamo, avuga ati cyane rwose ahangaha ni mu rugo twahashyitse. Barakwereka muri ako kanya sinzi ako yafashe arangije akamushyira mu maso, avuga ati mu rugo ni ahangaha twahageze. Umukobwa arangije avuga ati se ibingibi kandi urimo kunshyiraho ni ibiki cyangwa se ni ibyiki? Umukobwa hano inzoga zahise zimushyiramo, avuga ati none se wamenye ute ko nkunda Sofia? Ati se uri kumva gute ari gute nari kuyoberwa ibyo umukunzi wanjye akunda? Ati rwose ntabwo ibyo ngibyo ari ibintu byigeze bingora. Ati ikindi kandi ntabwo ari Sofia gusa, ati buri kimwe cye cyose cyangwa se buri kintu cyose yashyize ubuhanga bwe kiri buze kuba kiriyo. Umukobwa avuga ati mana yanjye, ati ushatse kuvuga yuko na itano iri buze kuba iriyo cyangwa se ikintu bari kuvuga cyitwa itano ariko nanone ngo kimenyesha ubudapfa. Umukobwa arangije avuga ati none, umusore arangije amubaza ati none se ufite ikihe kibazo ko mbona isura yawe ihindutse? Umukobwa hano yahise aba nk'urakaye, avuga ati rwose nta kibazo na kimwe mfite, ntumbaze ngo ni iki kimubabaje. Avuga ati buri kimwe cyose kimeze neza, ariko ntumbaze ngo uwo Sofia bari kuvuga cyangwa se uwo Sofia uyu mukobwa akunda uyu musore yabimenya ate? Undi avuga ati rwose iki gihe cyose ati ntabwo uwo twamaranye imyaka igera kuri 3 dukundana ntabwo yigeze amenya ngo ni iki nkunda cyangwa se ngo ni iki nanga, nta nubwo yigeze amenya ko mbabaye cyangwa se nishimye. Muri make ameze nk'uri kwicuza, avuga ati ubundi uriya twabana gutaramenyaga gutandukanya icyo nkunda cyangwa se icyo nanga, none uyu nguyu tumaranye iminsi mikeya yabashije kumenya yuko nkunda Sofia none yanzaniye n'itiki. Umukobwa amaze kubona yuko ibyabaye ari nk'ibintu bihuriranye ahubwo ari amahirwe yagize kuba ari kumwe n'uyu musore. Barakwereka muri ako kanya uyu mukobwa wibuke twasize arimo kurwana mu kabari cyangwa se niwe wari uri kurwana mu kabari n'uriya musore ngo ni Mr. Huo arimo kurwanirira uriya mukobwa cyangwa se ari kurwanira Buniyani ndetse n'inshuti. Barakwereka muri ako kanya asanze musaza we ahakorera, avuga ati yewe ati mu bigaragara nuko rwose hafi imishinga yose twari dufite bisa nkaho twayibuze, none ukumva biri buze kugenda bikite cyangwa se turi buze gukora iki? Wibuke ngo abangaba kwa Yani cyangwa se umuryango wo kwa Yani urimo guhomba buri kimwe cyose wari ufite. Umusore hano byaramucanze, bamubwiye yuko nibyo bari basigaranye bisa nkaho ntabyo bagifite. Uyu arangije avuga ati kari agakobwa ngo ni Buniyani sha. Undi arangije amubaza ati none se urakeka yuko Buniyani ari we uri kudutera ibi byose? Undi avuga ati nyine iyo ataza guhagarika buriya bukwe ati rwose nkaba narasinye ziriya kontara cyangwa se nkaba naragiye mwa ziriya diru, ati buri kimwe cyose cyakabaye kimeze neza, ati ariko none reba ukuntu ubu ngubu bimeze. Undi avuga ati none se ushatse kuvuga yuko ubundi iyo uriya bukwe butaza guhagarara iriya diru nayo itari guhagarara? Ati se ubundi wari kumenya ute yuko ari iya nyayo? Mwumve barakwereka bigaragara nkaho abangaba ibyabo byabarangiriyeho. Ndetse uyu nguyu yatangiye kubaza hano umusaza we amubaza ati none rero mbwira ni iki tugiye gukora? Ati ko ari we wari uhagarariye umuryango wacu ni iki tugiye gukurikizaho? Uyu nguyu sasa byaramucanze atangira kwibaza icyo ari bukore, nyamara iyo ataza guca inyuma uriya mukobwa akemera bagakorana ubukwe ntabwo yarazi yuko ari umukobwa wo mu mafaranga. Saa izi ngizi ibibazo bye biba byaragabanutse. Undi avuga ati rwose hano mfite itike, ati ndetse bigaragaza yuko rwose ibikorwa byose byakozwe na Sofia bigiye kuba byatezwa mu cyamunara cyangwa se byagurishwa. Umukobwa nawe hano yabonye itike arangije arishima avuga ati wow, ati mbega ukuntu ari byiza.
ati se urakeka yuko ibyo ngibyo ubikwiye? Umukobwa avuga ati rwose tugende turebe ukuntu rwose natwe twagira icyo dutsindiramo. Ati bimwe mu bintu byakozwe na Sofia, ati ni ukwirengagiza ibiri kutubaho byose, ati tukajyayo ntabwo rwose nanjye aha hantu nahacikwa. Ntubaze ngo ibyo bintu Sofia yakoze ni ibiki? Abakobwa bose cyangwa se abantu bose hano bari kubona bagatangara bavuga ati tugomba kuhashyika. Abangaba bo bari no kwirengagiza ibibazo by'uko kampani yabo irimo guhomba nta kintu na kimwe basigaranye. Barakwereka ibyacu ntibyatinze, aba bombi baje guhurira ahangaha ngo baje kureba bumwe mu bugeni Sofia yagiye akora. Ese uwo Sofia bari kuvuga cyangwa se Sofia ni muntu nyabaki? Mureke tumwite Sofia kugira ngo bireke kutugora tuvuga Sofia. Barakwereka muri ako kanya umukobwa yari yahashyitse ahagiye kubera iryo murikagurisha cyangwa se icyo cyamunara. Barakwereka hano bahise bamwandikira avuga ati we wakabaye wanegereje, ntabwo wakabaye wihuse ngo ugereyo wenyine. Wamwandikiye nta wundi ni huwo. Umukobwa rwose yaje kwitegereza ikiri ahangaha, ni igishushanyo rwose kigaragaza imibumbe, ariko nanone ubona hari ahantu rwose ari kwaka ibintu bimeze nk'umuriro. Numbaze ngo ibyo ngibyo bisobanuye iki? Umukobwa avuga ati nakibajije impamvu rwose buri umwe wese akunda iyi eternity. Ati rwose impamvu iragaragara, ati nuko isobanura iteka ryose cyangwa se isobanura igihe cyose. Kumbe aho umukobwa yaje barakwereka hari abandi babiri nabo baje aho ngaho. Ubwo nta wundi ni umu ex we umwe yakatiye ku munsi w'ubukwe, ndetse nanone n'umu ex wande n'umu ex wa huwo. Barakwereka muri ako kanya baje bahamagara ati niko Kanyesuku w'umukene we. Wibuke uyu mukobwa yakoraga amasuku. Ati Kanyamasuku w'umukene we, ati se urakeka aho ngaho hari ikintu na kimwe wabasha kugura mu bugeni bwa Sofia? Umukobwa avuga ati ariko ngewe ntabwo numva ibyo mushatse kuvuga. Ati ahubwo gute abantu nkamwe nkaba muri ahangaha? Ati agakobwa nkawe byarangiye kiziritse ku musore yani karamutwara. Ati cyakoza mwari mukwiranye pe. Yumva baramusebeje. Ati yani wamwumvise ibintu arimo kuvuga? Yani naho arangije avuga ati Guniyani. Ati rwose ntugerageze. Guniyani avuga ati se kandi ngerageza ibiki? Ati se ubundi ko numvise yuko rwose kampani yanyu iri guhomba nta kintu na kimwe gisigaranye. Ati ndetse bisa nkaho vuba ahangaha ibigo bitandukanye biraza kuba bibamereye nabi babicuza amafaranga yabo. Ati none nkaba mbona muri ahangaha rwose muri kuza kwirebera bumwe mu bugeni bwa Sofia. Ati ibyo ngibyo biri buze kubafasha iki? Ati ubundi mufite amafaranga yo kugura? Uyu yani yihagarara avuga ati wagakobwa we, ati ntukeke ko kuba warasinziranye n'abasore barenga 3 bose warangiza ukaza hariya wiyita mushiki wabo, ati ntukeke ko biguha uburenganzira bwo kwigira igikomangoma cyo mu muryango w'abago. Umukobwa hano yararakaye arangije ahita amushyira mu rushyi. Undi arangije avuga ati atari ku bundi wagakobwa ni iki kiguha imbaraga zo kuba wangubita izo nki zawe? Barakwereka aho ngaho bigaragara yuko na mushiki w'uyu musore yahaje. Undi avuga ati igihe cyose utarafunga uwo munwa wawe, ati ibyo ngibyo bizahora bibi. Barakwereka aragiye kumukubita ahita yibuka yuko nta kintu na kimwe afite, ndetse ahita yibuka uburyo babasore bazaga bamwita mushiki wacu. Aravuga ati ahangaha ndamutse nkubise aka gakobwa ibyanjye byaba bindangiriyeho. Ati ngomba gushaka uburyo bwiza bwo kuba ibibazo byanjye n'uyu mukobwa twabikemura. Ukuboko barakwereka hano yaguhagarikiye mu nzira avuga ati ikindi kandi ati ngomba kuba namenya neza yuko ibyo uyu Miss Weni yambwiye ari ibyanyabyo. Barakwereka muri ako kanya wahuraha yatangiye kuvuga ati abashitsi rero batumiwe ahangaha, ati rwose bagomba kumenya yuko igikorwa cyabazanye havuba ahangaha kigiye gutangira. Ati ndetse mwese mutangire mwitegure mujye mu cyumba imurikagurisha riri buze kuberamo. Barakwereka muri ako kanya umukobwa yahise yigendera abasiga aho ngaho, ariko nanone twabonye huwo amwandikira ati wakabaye wandigereje ntabwo wakabaye wagiye wenyine. Umusore nawe bivuze ngo ari buze kuza ahangaha. Barakwereka abantu bose batangiye kuza mu cyumba hano imurikagurisha rigiye kuberamo. Ubwo abandi nabo hariya inyuma baragenda nka couple, ariko mu by'ukuri bo ntabwo ko bigeze bakora. Ahubwo nuko uriya musore ngo ni Yani n'ubundi yari asanzwe akundana n'uyu nguyu ureba ngo ni Miss Weni, ndetse bigaragara yuko uyu nguyu aramutse abonye amafaranga bahita n'ubundi babana. Barakwereka baje bicara hano inyuma ya Guniyani bavuga ati ariko se ubundi Guniyani we, ati ko tubona wicaye mu mwanya wa VIP, ati se ubwo ngubwo ufite nibura n'amafaranga 200 yo kuba wakishyura? Ati uziko aho hantu wicaye ati bahishyuye miliyoni kugira abantu bose bahicaye bagiye bishyura miliyoni umwanya umwe wo kwicaramo. Ati wa mukobwa ubwo ayo mafaranga ubundi urayafite?
Guniyani ngo yicaye muri VIP, barakwereka yahise akurayo ikarita arangije arayimwereka avuga ati se ni igiki cyambuza kuba nagira amafaranga nk'ayo ngayo. Umusore urahanga nawe yahise yikanga avuga ati se iriya karita yo muri Jianga International Guniyani yayikuye hehe? Ati iriya si ikarita yabo y'umukara cyangwa se black card yabura. Ati se uriya mukobwa gute yaba ayifite? Ati wasanga atari iya nyene n'ubundi kari agakobwa ibintu byose karabidepurikata kakabigira ibintu by'ibipiratano. Ati se gute none yaba ari iya fake akaba ayifite ahangaha? Ati se none urizera yuko uriya mukobwa iriya karita ari kwerekana ari iya nyayo? Ati rwose reka nze mbikwirike. Barakwereka uyu nguyu ngo ni Miss Weni, yahise ahamagara abashinzwe umutekano hano avuga ati yewe, ati rwose ndagira ngo uturebere, ati ndakeka rwose uwo mukobwa uri aho ngaho arimo kwiyita ngo ni igikomangoma cyo mu muryango w'abagu, arimo kukiyitirira kandi atari we icyo gikomangoma. Ati rero rwose uwo mukobwa ngewe namuketse kuba arimo kwigira icyo gikomangoma byateza hano ibibazo. Ati ndagira ngo mumenyere niba ari uwa nyawe naba atari uwa nyawe mu musohore. Ubwo kumenya niba ari uwa nyawe nuko bareba kuri iriya karita ye ese hariho amafaranga abasha kwishyura ikintu na kimwe hano. Barakoreka muri ako kanya undi yatangiye amubwira ati rero, ati rwose abantu bamaze kwinjiramo ahangaha, ati ntago wowe wemerewe kubwira mugenzi wawe mwazanye hano mu cyamunara cyangwa se ntabwo wemerewe gutanga itegeko ngo tumucekinge. Ati abayobozi ba hano bonyine nibo bagomba gutanga ubwo burenganzira. Guniyani arangira avuga ati rwose mfite ubwoba cyangwa se ndahangayitse rwose kuko muri buze guseba, ubwo muri buze kuba musanga intambara mu nshoyeho y'umunwa, byose mwari muri kuvuga amafuti cyangwa se mwavugaga ubusa imbere y'abantu. Barakwereka Guniyani yahise yitangira ikarita ku giti cye avuga ati ubundi wayinyujijemo aho ngaho ukababwira amafaranga ariho cyangwa se ukababwira niba hariho amafaranga. Barakwereka uyu nguyu yayicishijemo, arangije yitegereje amafaranga ari ku ikarita ahita amira nk'utunguwe. Miss Weni avuga ati none se ubonye bimeze bite? Ati nkuko nabikubwiye usanze icyo gikarita atari icya fake. Yibuke uyu nguyu Miss Weni aba akeneye ikintu icyo ari cyo cyose cyasebya uyu mukobwa ngo ni Guniyani. Guniyani avuga ati ariko se wagakobwa we wacecetse cyangwa se waretse gukomeza kuzamura umuntu? Ati se wa musekirite kuki ubundi utababwira amafaranga ariho cyangwa se kuki utababwira amafaranga ari haho ngaho? Ati ndabona rwose hano hariho 9,000. Ati ngaho nyumvira 9,000 byonyine biri aho ngaho. Ati se wa mukobwa ninde wakubwiye yuko abantu baje mahanga muri iki cyamunara bakoresha utwo dufaranga? Ati buri wese hano narebe. Ati uyu mukobwa mureba, ati uyu mugore mureba ahangaha, ati rwose amara ijoro aryamana n'abagabo kugira ngo bamwihere amafaranga. Ati none rero kuri account ye ati hariho amafaranga atarenze 9,000. Ati none niyo yazanye hano muri iki cyamunara, ntumbaze ngo ari buze kugura iki. Ayo mafaranga ubwayo nta nubwo yakishyura n'ahantu yicaye. Uyu nguyu aba ari yicariye ati muteje abantu tu. Kumbe umusekirite yari yarebye nabi, arangira avuga ati yewe, ati hano narebye nabi, ati hariho 900,000, ati 98, ati miliyoni 900,990. nawe nyumvira ayo mafaranga. Kumbe umusekirite uri ahangaha yavuze 9,000, uriya ahita akeka ibindi avuga ati wa musekirite nawe nugerageje kuba waduskaminga. Ati reba neza izo miliyoni 900,000 uri kumva ubundi ayo mafaranga uri kuvuga abaho? Ati zana mbyirebere, wowe kuri n'umusekirite wasanga utazi no kureba amafaranga. Ati zana hano iyo karita niyo mashini mbyirebere. Ati ngewe ntabwo nabyemera. Umukobwa hano yazanye ikarita yo mu muryango w'iwabo. Barakwereka uyu Yeni nawe yabonye umugore we ari guseba imbere y'abantu, arangira avuga ati Miss Weni vayo rwose hano ureke kuba waseba imbere y'abantu. Uyu Weni niyo washakaga gusebya Guniyani, none birangiye ari we hubwo usebye. Bivuze ngo uyu mukobwa ikarita amafaranga ari kuri iyi karita nta nubwo wazayarya ngo uyamare cyangwa se ntabwo wazayakoresha ngo uyamare. Arangira avuga ati wagakobwa iteka ryose wapanze kunsebya. Ati buretse sha, ati uraza kumbona. Uyu musore Guniyani amubwira ati ariko se wowe ntabwo ureba yuko hano huze abantu benshi? Ati rwose tegereza, ati nitumara kugura buri kimwe cyose kiri ahangaha, ati kari agakobwa turi buze kukigisha isomo. Ati ndetse ibyo mahanga byose nituba twabitwaye cyangwa se nituba twabiguze, ati turaza gusigara hano turi abantu.
umukobwa avuga ati rati nari mbizi yani, ati kuva na kera n'ubundi ninjye wakundaga, ni nanjye witagaho, abisakuza cyane kugira ngo uriya mukobwa abyumve yuko uwari sheri we ari we yikundira. Undi avuga ati yewe nuko ngutezeho amafaranga, ati nuko duteze amafaranga kuri uncle wawe, ati naho ubundi umukobwa w'injiji nkaho nanjye sinakamukunze. Abivugira mu mutwe we, ariko umukobwa uri ahangaha rwose ni umusazi bimwe bya nyabyo. Barakoreka muri ako kanya umuyobozi uri ahangaha cyangwa se ushinzwe icyamunara kigiye kubera aha yahise aza imbere yabo avuga ati rero, ati rwose ndagira ngo mwese mbamenyeshe yuko cyangwa se ndahangaha kugira ngo mbatangarize yuko, ati rwose guhera uyu munsi, ati Sofia cyangwa se Sowia, ati Sowia collection cyangwa se iri duka ricuruza ubugeni bwa Sowia, ati rirahangaha rwose rirafunguye kugira ngo rigaragaze cyangwa se kugira ngo bagaragarize bimwe mu bugeni yagiye akora, ati ndetse tunabukire ku cyamunara abashoboye kuba bahaha cyangwa se babigura babigure. Ngira ngo murabizi abakira ahangaha ubusanga ibintu bagura cyangwa se ibintu baha agaciro kenshi, wowe niwakikuzanya akagishyira mu rugo iwawe, usibye kukibona nk'umutako uri aho ngaho, nahundi nta kindi kintu kiba kiriho kidasanzwe, ariko nanone bikaba birimo amafaranga ndetse menshi cyane. Barakoreka muri ako kanya hari icyo bazanye, bavuga ati rero muri aka kanya, ati ikibanze tugiye kubanza kubagaragariza cyangwa se icyo tugiye guheraho, ati nicyo bita itano, nicyo mwese ahangaha tugiye kubereka. Umukobwa iki ngiki agikunda kubi, ndetse n'abari aho ngaho bose bakomeje bakitegereza bavuga ati wawu, ati mbega ukuntu ari cyiza, ati kiriya kintu agombe kuba yaragitayeho imbaraga nyinshi pe. Umukobwa avuga ati kiriya gikwiye agaciro cyangwa se kiriya buriya bugeni bwa Sowia, ati bukwiye amafaranga ayo ari yo yose yigeze abaho. Usanga hano rwose abantu bakunda ibintu bigiye bitandukanye, ndetse uyu mukobwa byamubabaje ngo kuba yarabanye n'uyu yani iki gihe cyose atazi ngo ni igiki akunda, ariko uriya musore we akaba yabimenye akamushakira itike. Undi avuga ati rero hano amafaranga turi buze gufunguriraho, ati ni miliyoni 100, niyo mafaranga utajya munsi. Umukobwa hano yahise ahanika avuga ati rwose ngewe ndatanga miliyoni 250. Barakoreka uyu nguyu uri ahangaha cyangwa se uyu mukobwa ngo ni Miss Weni, ameze nk'uri guhangana n'uriya ngo ni Guniyani. Yahise akoma kuri uyu mugabo avuga ati kutagira ikintu uvuga. Undi nawe arangije arahanika gusa ayo batanga yose n'ubundi uyu nguyu aragenda ayarenzaho 50. Barahanitse bavuze 300. Umukobwa hano Guniyani ahita avuga ati ngenda atanga 350. Bigaragara yuko amafaranga yose no baravuga aragenda ayajya hejuru. Miss Weni yaratangiye ati Guniyani, ese urakeka uri mu biki? Waje hano kugira ngo uhangane natwe? Ni igiki ubundi cyakuzanya ahangaha wagakobwa we? Ati se urakeka waba umukire mu ijoro rimwe cyangwa se urakeka wakira rimwe ejo wakoraga amasuku uyu munsi ukaba uri umukire? Ati rwose ntutekereze yuko washaka guhangana natwe ngo ugure buri kimwe cyose hano twapanze kugura. Umukobwa bamukira ati rwose niyo haba umuryango w'abagu, ati rwose nta kintu na kimwe wakora muri uyu mujyi, ati mu gihe icyiciro cy'abashinwa cyangwa se kampani z'abashinwa tugiye gutangira gukorana nazo zigaragaje. Wibuke ngo muri izo kampani z'abashinwa uyu mukobwa uri ahangaha ngo ni Miss Weni, ngo harimo uncle we ndetse niwe bizeye. Barakoreka muri ako kanya yahise amubwira ati yewe, ati gira ikintu uvuga kari akakobwa katagitwara. Uyu nguyu nawe arangije arahaguruka avuga ati 400 rero ngewe nizo ndibuze gutanga. Kumwe muri ako kanya barakoreka umusore yinjiye ahangaha, imurikagurisha ryatangiye ndetse yaturutse inyuma aho ngaho ubanza nta muntu n'umwe wamubonye. Arangije umusore arabitegereza hano ndetse ahita avuga ati ngewe ndibuze gutanga biliyoni 2. Ayo ngayo ni amafaranga menshi cyane kugira ngo ubyumve neza. Ahangaha miliyoni, ubwo biliyoni ngira ngo ni miliyoni 1000 cyangwa se miliyoni 1000. Abantu rwose bazi kubara ibyo bintu baze kumfasha, ayo mafaranga biragoye ko wayabara usibye ko bitari na ngombwa. Barakoreka muri ako kanya umukobwa yahise amubaza ati se huwo, ati byari ngombwa yuko utanga ayo mafaranga yose? Umusore arangira avuga ati ngewe, ati buri giceri cyose byansaba ngo gitange kubera umugore wanjye, ati ngomba kugitanga niba kuko icyo kintu ndi gutanga gikwiye ako gaciro cyangwa se umugore wanjye ari bugihe agaciro. Barakoreka muri ako kanya uyu yahise ahaguruka avuga ati Mr. Huwo, ubundi ayo mafaranga urimo gutanga urayafite? Ayo mafaranga ntabwo akwiye gusupendingwa cyangwa se gutakazwa ku kintu nka kiriya. Undi amubwira ati ariko se we niba udafite amafaranga wa gasore we wasebye ku giti cyawe ngewe ukandika.
abangaba bakomeje bavuga cyangwa se bagura bimeze nko mwihangana, none uyu nguyu aje akuba inshuro nk'icumi cyangwa se inshuro 1000 amafaranga bose batangaga. Ariko umukobwa hano yaramubwiye ati Brian cyangwa se muvandimwe yani, ati rwose ati umuvandimwe wanjye uri mu mahanga ati yambwiye yuko kiriya agishaka cyangwa se iriya itano ayishaka, ati rero ati yanatangaho na biliyoni 10 cyangwa se twe tugifashe twahita tukimugurisha no kuri biliyoni 10. Ati rero Hanika uvuga ni mafaranga menshi aruta yuri yatanze, uyu ari gushuka uyu twakita nk'umugabo we cyangwa sheri we. Barakwereka uyu yahise ahanika avuga ati rwose ngewe biliyoni 2 na miliyoni 500, bivuze ngo biliyoni 1 ni miliyoni 1000. Barakwereka muri ako kanya uyu yahise ahaguruka avuga ati se kampani yabari yakuye yari ihumbi ayo mafaranga bayakuye ese kuko uyu mukobwa abo bavandimwe be arabafite cyangwa aracyari guhangana hano. Mweke duhure mu gice cya 6 tureba aho iri hangana ry'aba bombi riri buze kurangirira. Bye bye, ndabakunda cyane.